Umunsi umwe urukwavu rwari runaniwe, maze rwiryamira munsi y'igiti kinini cy'ipapayi rurasinzira. Amapapayi y'icyo giti yari yarahishije cyane kubera uburemere, rimwe riza guhanuka ryikubita hasi iruhande rw'urukwavu. Urukwavu rukangukira hejuru rufite ubwoba, rukeka ko ari nyir'umurima uruvuza amabuye ashaka kurwica. Nuko ruherako rwiruka amasigamana rutazi iyo rujya, umutima waruhubutsemo. Inkwavu zene warwo zirurabutswe ziti: "Turashize, nimuze duhunge natwe, naho ubundi biducikiyeho." Ziruka ubwo butarora inyuma, ku buryo n'izindi zahuraga zazomaga mu nyuma zitiriwe zisobanuza. Ingeragere ngo zizibone ziti: "Ubwo ziriya nkwavu ziruka kuriya ntabwo ari gusa, ishyamba rigomba kuba rihiye, nimuze duhungane nazo byakomeye." Ingeragere zose zifata inzira ubwo zikurikira inkwavu. Za mahuma ziza kwikanga iyo nkubiri, zicwa n'icyunzwe, ubwoba burazitaha, igitima kiradiha, zituma ibizuru hirya no hino, amatwi zirayabanga ziti: "Uwo munuko ni uw'umuriro w'ishyamba rihiye, noneho akacu karashobotse." Zifumyamo bihehe mutayobewe, inzira zirayitora, si ukwiruka zica ibiti n'amabuye. Ntibyatinda imbogo n'amasatura birabukwa agashururu k'umukungugu watumukaga mu nzira y'urwo ruvange rw'inyamaswa. Ubwo niko amabuye avuza ubuhuha iyo nkora yose. Imigezi ikirangaguzwa zigira ngo zibaze ibyabaye, iz'udusore ziba zirahise zigurukira mu bicu ziti: "Ibintu biracitse, ishyamba ryahiye." N'amahirwe tugize ni uko inkwavu n'ingeragere zabimenye kare, ndetse nta gushidikanya dukwiye guhungana nazo. Zizikurikira ubwo. Inzovu nazo aho zibyagiye zishya ubwoba ziti: "Ubwo icyunzwe gikomeza kwiyongera, ishyamba ryahiye, umuriro uturi hafi, igisigaye ni ugukizwa n'amaguru." Imigoboro zirayirarika, ibitwi zirabyitera, amaguru ziyabangira ingata. Inyamaswa amagana n'amagana, inini n'intoya, zigenda ari uruvunganzoka inyuma y'inkwavu. Induru ziravuga, ibikombe biromongana, imisozi irirangira, urusaku rurushaho kuba rwinshi, ukaba wagira ngo ni inkuba zirwaniye muri iryo shyamba. Inkwavu uko zagafashe iya mbere, zumva induru n'imirindi inyuma yazo, zikarushaho kugira ubwoba, noneho si ukwiruka zigasara. Izindi nyamaswa nazo zabona inkwavu zongeramo umurego, dore ko zizirusha kunyaruka, zikarushaho gukuka umutima no kwiheba. Cyakora inkwavu nizo cyane cyane zahaboneye amakuba. Zazirikanaga umuntu wazirukankanye azivuza amabuye aho zari ziryamiye, ubwoba bugakomeza kuzica. Zakebuka inyuma zikabona ibikoko byose biziriho, noneho umutima ugahaba. Ubwo ariko intare yari yiryamiye mu ndiri yayo ntacyo yishisha, itaramenya ibyabaye. Sinzi uko yaje kumva urusaku n'imirindi by'inyamaswa, irakanguka. Irabyuka, irinanura, isohoka igomagira, iritegereza, ibona inyamaswa zose ziruka nk'izasaze. Iratontoma igira kabiri, iroshya ubwa gatatu, inyamaswa zose zibura aho zirigitira. Niko guhagararira icyarimwe imbere y'umwami w'ishyamba. Ariko umutima wari wazishizemo rwose, zituragurwa. Iby'umuriro byo ntizari zikibitekereza, kuko umutontomo w'intare wari wazikangaranyije. Intare ihera ku nzovu, iyibazanya uburakari bwinshi iti: "Mwa bigoryi mwe, murirukankanwa n'iki bene aka kageni?" Inzovu ziti: "Twabonye imbogo zihunga umuriro zivuga ko ishyamba ryahiye, tubona ko natwe ntaho dusigaye, dore ko turazikurikira." Intare ibaza impyisi iti: "Ni iki cyabateye ubwoba?" Impyisi ziti: "Twabonye ingeragere ziruka zihunga, dukeka ko ishyamba ryahiye, natwe turiruka." Ubwo zungamo zivuga cyane ziti: "Kandi nyagasani, ntuyobewe ko nawe iyo ishyamba rihiye tugomba guhunga." Intare ibaza ingeragere iti: "Mwirukankanywe n'iki?" Ingeragere ziti: "Twabonye inkwavu ziruka, tubona ko hari ikibiziteye, natwe turahunga." Irashyiriza kugera ku nkwavu, irazibaza iti: "Ni iki cyabateye guhunga, mugatera imvururu mu zindi nyamaswa, ishyamba mukaritera hejuru, none mukaba mwambujije no gusinzira?" Rwa rukwavu nyirabayazana rusubiza intare ruti: "Umva nyagasani icyabiteye. Nari nihundagariye mu gicucu munsi y'igiti cy'ipapayi, ntangiye guhondobera. Numva ikintu kinini rwose kimeze nk'ikibuye kinyikubise iruhande. Ubwo mpera ko ndabadaduka, ngenda niruka mpunga mwene muntu. Uko niruka nihuta, bigeze aho nza gutekereza ko ryaba ari ipapayi ryahubutse mu giti rikangwa iruhande. Nuko nkomeza kwirukanka kuko nta cyemezo nari mfite. Ngo ngere ahitaruye, nkebuka inyuma gatoya, nsanga inyamaswa zose zo mu ishyamba ziruka zinkurikiye. Nkuka umutima cyane, nibwo nkuyemo nkomeza guhunga. Intare imaze kubyumva, isanga nta buryarya, nta n'ifuti, ahubwo ari ubucucu bw'inyamaswa ziyokamiwe iyo ziva zikagera. Bigeze aho ibitwenge birayitwara, maze itembagara aho ngaho. Nuko izindi nyamaswa uko zagateraniye aho zose zikorwa n'isoni, zisubira imwe iwabo, indi iwabo, indi iwayo.